twongeye turatomboye bana b'Imana kuba duhamagara na Nyagasani ku neza ye, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda, ije kudukiza kuri iki cyumweru cya gatatu cya Pasika, tariki 19 Mata 2026. Dore amasomo agiye kuduhuza n'ab'ijuru. Isomo rya mbere ni iryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 2, umurongo wa 14 wa 22 kugeza ku 33. Ku munsi wa Pentekosti, Petero ahagararanye na ba 11 arangurura ijwi agira ati: bantu bo muri Yudeya namwe mwese abatuye i Yerusalemu, nimumenye neza ibi ngibi kandi mutege amatwi amagambo yanjye. Yezu w'i Nazareti, uwo muntu Imana yemeje muri mwe imukoresha ibitangaza, ibikorwa n'ibimenyetso bikomeye rwagati muri mwe, nk'uko mubizi ubwanyu. Uwo muntu rero, bikurikije umugambi udakuka w'Imana, amaze gutangwa mwaramwishe, mumubambisha ku musaraba amaboko y'abagome. Ariko Imana yamuzuye imubohora ku ngoyi y'urupfu, kuko bitashoboka ko rumuherana. Koko kandi Dawudi yavuze imwerekeyeho ati: narebaga Nyagasani imbere yanjye ubudahwema, kuko ari iburyo bwanjye kugira ngo ntadandabirana. Nicyo gituma umutima wanjye uri mu byishimo, n'ururimi rwanjye rukaba runezerewe. Byongeye kandi nzaruhukana icyizere, kuko utazatererana ubugingo bwanjye mu kuzimu, kandi ntuzatume intungane yawe imenyana n'ubushanguke. Wamenyesheje inzira zigana mu bugingo, unyuzuzamo ibyishimo, unyereka uruhanga rwawe. Nta cyambuza kubabwira nta shiti ko umukurambere wacu Dawudi yapfuye, ko yahambwe ndetse n'imva ye ikaba ikiri iwacu kugeza uyu munsi. Nyamara kuba yari umuhanuzi, kandi yazirikanaga ko Imana yamusezeranyije indahiro kuzicaza ku ntebe y'ubwami uwo mu bamukomokaho, yabonye atyo mbere y'igihe iby'izuka rya Kristu, maze amuvugaho ati: ntiyatereranywe ikuzimu, kandi umubiri we ntiwigeze umenyana n'ubushanguke. Yezu rero Imana yaramuzuye, twese turi abahamya babyo. Aho amariye gukuzwa n'ububasha bw'Imana no guhabwa na Se Roho Mutagatifu wasezeranywe, amusendereza mu bantu nk'uko mubibona kandi mubyumva. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni iya 16. Nyagasani wamenyesheje inzira y'ubugingo, Mana yanjye nyiragikore ubuhungiro bwanjye. Uhoraho namubwiye nti: ni wowe mutegetsi wanjye, Uhoraho umunani wanjye n'umugabane wanjye, uko nzamera ni wowe ukuzi. Ndashimira Uhoraho ungira inama, ndetse na nijoro umutima wanjye urabinyibutsa. Uhoraho muramuzirikana ubudahwema, ubwo ndi iruhande sindeze guhungabana. Nicyo gituma umutima wanjye unezerewe, amagara yanjye akamererwa neza, n'umubiri wanjye ukadendeza mu ituze, kuko utazanterana ngo mpere ikuzimu, kandi ukaba utazemera ko umuyoboke wawe agupfana. Nta mahirwe yandi nagira atari wowe, uzamenyesha inzira y'ubugingo. Hafi yawe niho haba umunezero usendereye, iburyo bwawe hakaba umudabagiro udashira. Nyagasani wamenyesha inzira y'ubugingo. Isomo rya kabiri ry'umworo ya mbere ya Petero, umutwe wa mbere umurongo wa 14 kugeza ku 21. Bavandimwe, niba mwiyambaza Imana nk'umubyeyi wanyu, yitagira aho yogamira kandi igacira buri muntu urubanza ikurikije ibikorwa bye, nimugendere mu gitinyiro igihe cyose mukiri ku isi, kuko muzi ko atari ibintu bishanguka nka zahabu cyangwa feza byabarokoye mu migenzereze mibi mwarazwe n'abakurambere banyu, ahubwo ko mwarokowe n'amaraso y'agaciro gakomeye ya Kristu, nk'ay'intama itagira inenge cyangwa ubwandure. Kristu niwe watoranyijwe mbere y'ihangwa ry'isi, kandi agaragazwa mu bihe by'indunduro ku mpamvu yanyu. Ni nawe mukesha kwemera Imana yamuzuye mu bapfuye, kandi ikamukuza, ku buryo ukwemera kwanyu n'amizero yanyu bishingira ku Mana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu yanditswe na Luka, umutwe wa 24, umurongo wa 13 kugeza ku 35. Ku munsi wa gatatu nyuma y'urupfu rwa Yezu, babiri mu bigishwa bajya mu rusisiro rwitwa Emawusi. Kuva Yerusalemu kugerayo hari urugendo rw'amasaha nk'abiri. Bagendaga baganira ibyari bimaze kuba byose. Igihe rero bakibivugana kandi babyibazaho, Yezu ubwe arabegera ajyana nabo. Ariko amaso yabo yari ameze nk'ahumye, ntibamumenya.
Yesu arababwira ati ese ibyo mugenda muvugana ni ibiki? Baherako barahagarara ariko bijinya mu maso. Umwe muri bo witwaga Nikiyofasi aramubaza ati ni wowe wenyine i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi? Arababaza ati ni ibiki se? Baramusubiza bati ni ibyabaye kuri Yesu w'i Nazareti wari waragaragaje mu bikorwa no mu magambo ko ari umuhanuzi ukomeye imbere y'Imana n'imbere ya rubanda. Twavuganaga n'ukuntu abatwara abaherezabitambo n'abakuru bacu bamutanze ngo apfe maze bakamubamba ku musaraba. Twebwe twari twizeye ko ari buzakorokora Isiraheli. None dore uyu munsi ubaye uwa gatatu ibi byose bibaye. Icyakora bamwe mu bagore b'iwacu badutangaje. Mu gitondo cya kare bagiye kumva maze ntibahasanga umurambo we, nuko bagaruka bavuga ko abamarayika babonekeye bakababwira ko ari muzima. Ubundi kandi bamwe muri twe bagiye kumva babisanga uko abagore bari babivuze, ariko ntibamubona. Nuko Yesu arababwira ati mwabiburabwenge mwe, mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Nuko ahera kuri Musa n'abahanuzi bose, maze abasobanurira ibimwerekeyeho biri mu bitabo bitagatifu. Bageze hafi y'urusisiro bajyagamo, Yesu asa n'uwikomereza urugendo, ariko baramwinginga bati gumana natwe kuko bugorobye, umunsi ukaba uciye ikibu. Nuko arinjira kugira ngo agumane nabo. Igihe rero ari ku meza hamwe nabo, afata umugati, ashimira Imana, arawumanyura, arawubahereza. Nuko amaso yabo arahumuka, noneho baramumenya. Hanyuma agira atya arazimira, ntibongera kumubona. Basigara babwirana bati mbega ukuntu imitima yacu yari yuzuye ibinezaneza igihe yatuganirizaga mu nzira adusobanurira ibyanditswe. Ako kanya barahaguruka basubira i Yerusalemu. Bahasanga ba 11 bateranye bari kumwe na bagenzi babo bandi, bavuga bati ni koko Nyagasani yazutse kandi yabonekeye Simoni. Nabo rero babatekereza uko byagenze mu nzira n'uburyo bamumenye amanyura umugati. Iyo ni Evanjiri ntagatifu. Bayoboke b'Imana nimugire amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Fungura buri munsi, ufungurire buri munsi, ufungurire abandi buri munsi. Ijambo ry'Imana buri munsi, ineza y'Imana buri munsi. Buri munsi uhure n'Imana, buri munsi ugendane n'Imana, buri munsi ubane n'Imana, buri munsi ubeho ubeshejweho n'ijambo ry'Imana. Nyagasani araduhamagaye kuri iki cyumweru, ntabwo bisanzwe. Nyagasani akunda kuduhamagara buri gihe afite icyo agiye kutubwira, kuko umunsi udasa n'undi. Icyumweru ntabwo gisa n'ikindi. Buri gihe hagomba kuba hari agashya ku munsi ukurikiyeho. Uyu munsi rero Nyagasani yaturebye asanga turwaye. Bamwe turarwaye, ari indwara z'umubiri, ari n'indwara za roho, turarwaye. Arifuza ko yadukiza. Isengesho ryacu rero aha kuri buri munsi ni isengesho ryo gusabira abarwayi. Namwe uza kwiyumva mu barwayi, gira uburyo werekana Nyagasani uburwayi ufite. Waba umweretse, buri wese akora umwitozo, mu gihe ndi kuvuga uri kureba uburwayi ufite, erekana Nyagasani uburwayi umubwira uti Nyagasani unkize. Ndabizi ngo nambimaze kubivuga, buri wese yamubwiye ko arwaye, hari urwaye umutwe, hari urwaye rubagimpande, hari urwaye amaso, hari urwaye umugongo, hari urwaye igifu, hari urwaye mu nda, n'izindi ndwara nyinshi cyane za kanseri, diyabete n'ibindi byinshi cyane. Ariko se wibutse kumubwira uburwayi bwa roho ufite? Uburwayi bw'umwijima wamubwiye kuba mu mwijima? Aha Nyagasani ikintu gikomeye cyo kudukorera niba uri maso kuri iki cyumweru ni ukutuvana mu mwijima. Icyaha kidushyira mu mwijima. Nta cyaha ufite neza ukora ukagikorera ahantu rwihishwa, icyo cyaha kikaba kiri kugushyira mu icuraburindi. Kristo wazutse araguhamagara, nanjye arampamagaye kugira ngo aduhumure amaso tubone maze tumwereke abandi. Ingingo remezo igiye guturanga ni ingingo remezo tuvanye i Emawusi igira iti gumana natwe Nyagasani. Dore burije, dore buragorobye, dore habaye ku mugoroba. Gumana natwe. Nawe iri sengesho uribwire Nyagasani. Mu Kilatini baravuga ngo mane cum nobis Domine. Gumana natwe Nyagasani. Dore burije, reste avec nous Seigneur. Burije Nyagasani. Bwira iwawe igihe uri mu icuraburindi, igihe hari ibyaha ukora rwihishwa, maze amaherezo bikazamenyekana. Kuko amaherezo y'igisambo biramenyekana, amaherezo y'umujura biramenyekana, arafatwa. Iminsi y'igisambo ni 40. Ese nta kintu ufite cy'ingeso mbi uri gukora rwihishwa kikaba
kigiye gusandara ubwire nyagasani nawe uti mane cum nobis domine, gumana natwe nyagasani, gumana nanjye nyagasani. Ngira isengesho ng'intego remezo tujye kuzirikanaho, bityo iri sengesho nawe tujye gukora kuri buri munsi rize kugukiza. Nanjye usabire ngire, nawe ndagusabira kugira ngo ukire. Gumana natwe nyagasani. Aya masomo yose yatambutsemo Yezu uri kuza dukiza, Yezu nk'isoko y'ubuzima, Yezu nk'isoko yo kubaho kwacu. Gumana natwe nyagasani. Mu isomo rya mbere twazirikanye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, baratubwira uburyo Petero n'aba11 bahagaze imbere y'ikoraniro, abatware bababwira Yezu Kristo wazutse. Imvugo yabo, ubuhamya bwabo mu mvugo buragaragaza Kristo wazutse ko ari kumwe nabo, buragaragaza ibimenyetso Kristo yakoze ko ari kumwe nabo. Imvugo n'ingiro, imvugo igaragaza umuntu wahuye na Kristo. Kongera tuzirikane ko ba Petero babanye na Kristo, nubwo igihe cyageze akamwihakana, ubu rero yaje kwemera nyuma ko Yezu Kristo azutse, nawe arimo arahamya Kristo mu mvugo ye, disikuru. Ese imvugo yawe nawe ishobora guhamya Kristo? Cyangwa kenshi hari n'igihe imvugo yawe nawe iri kuvuguruza Kristo, kuvuguruza Kristo mu mvugo zacu, guharabika Kristo mu mvugo zacu, kuvuga Kristo nabi. Ese uvugira Kristo cyangwa uramuvuguruza? Petero agufashe, nanjye afashe, aho twari twarabaye abanyabwoba, natwe tuvugire Kristo buri munsi. Zaburi y'umunsi, Zaburi 16, nayo iradusaba kugenda neza mu nzira z'Imana. Bityo kugumana na Kristo no kugendana nawe mu nzira ze, kugendana na Kristo. Nyagasani umenyesha inzira yawe y'ubugingo. Amen, amen. Naho isomo rya kabiri ryo mu mbere ya Petero rero ryari twibutse Kristo wazutse ko hari ibikorwa uwazukanye nawe agomba kuba aherereyemo, kutagira aho agamira, ahubwo akagumana n'Imana. Kwa kugumana n'Imana, ingiro, ibikorwa bigaragaza ko ndi kumwe n'Imana, ko Kristo yazutse. Ibyo ni ibihe? Niyo mwiyambaza Imana n'umubyeyi wanyu yitagira aho yagamira kandi igacira buri wese urubanza ikurikije ibikorwa bye, nimugende mu gitinyiro igihe cyose mukiri ku isi. Amen. Petero kandi arasoza iyi baruwa twasomewe adushikariza kuguma mu Mana, ku buryo ukwemera kwanyu n'amizero yanyu bishingira ku Mana. Amen. Ushingira ku Mana, kugumana n'Imana, kuguma ku Mana. Ibyo wemera bihuje n'ugushaka kw'Imana. Ivanjiri uno munsi ni ivanjiri iryoshye cyane y'abari ku rugendo, abari ku nzira. Bidusaba kubana na Kristo, gukorana urugendo na Kristo, nguko kugumana na Kristo. Yavuga umuhanga igira iti, umenya umuntu ari uko mwasangiye umufuka w'umunyu. Inzira ukorana n'umuntu, urugendo, kujyana nawe ku rugendo, nibwo uzamumenya. Niyavuga nanone igira iti, mbwira uwo mugendana ndakubwira uwo uriwe. Niba ujyana na Kristo nyine uzahinduka umukristo. Niba ujyana na Sekibi nanone uzarwara amashitani, indwara turwaye. Iyi vanjiri rero niyo tugiye kuvugaho. Reka tubone ibintu bitandatu mu kuvuga kuri ino vanjiri tugumana na Kristo nk'abari ku rugendo nawe. Tujye gutinda ku bintu bitanu biza kongera kugufasha nawe kureba aho ugereje urugendo na Kristo, uko mubanye na Kristo ku nzira. Icya mbere ni ahantu abigishwa bajyaga hitwa Emawusi. Emawusi ngo bikavuga ngo ahantu hasuzuguritse, ahantu hatazwi, ahantu hari abantu basuzuguritse. Mbese mu giturage, urumva bari bavuye mu mujyi Yerusalemu, aho abandi bateraniye mu mujyi, none basubiye Emawusi. Emawusi bikavuga aho hantu hatazwi, hashobora kuba iwawe, hashobora kuba iwanjye, aho hose ugomba guhurira na Nyagasani, aho duhurira na Nyagasani, aho hose twatangiye kwiheba, kwivumbura, aho duhurira na Nyagasani. Icya kabiri twazirikana kuri ino vanjiri nuko batubwira abigishwa babiri, umwe niwe wavuga izina Cleophas. Yezu nawe ugasabwa gushyiraho izina ryawe, nawe uri ku rugendo nka Cleophas, muri babiri muri gukora urugendo na Kristo, kominote muri babiri mukajyana na Kristo nk'abigishwa ba Kristo. Shyiraho izina ryawe nawe, warihashyize ko nawe ugomba guhura na Kristo. Icya gatatu twazirikana gikomeye kandi kiryoshye nuko abigishwa bari ku rugendo barimo baganira ku byabaye, ku bari n'urupfu bya Yezu Kristo. Ati twaramwiringiye, twaramwizeye, tuzi ko ari we uzarokora Isiraheli. Deception bahagize ngo nta kindi baganiragaho usibye kuri Yezu, ako kantu umubyeyi we. Tourner autour de Jésus,
ibintu byose bavuganaga kwari ukuvuga kuri Yesu. Ni kangahe ngewe iyo ndi mu nzira ndi kumwe n'umuvandimwe tuba turi kuvuga ibya Yesu, tuba turi kuvuga neza umuntu, nubwo batabyumvaga neza ntabwo bari bagasobanukiwe, ariko yibuze ku rwego rwabo bavugaga kuri Yesu. Icyaba amahirwe nanjye nkavuga kuri Yesu ahantu hose ndi. Ngaba abigishwa ba Yesu bari kumuvuga nubwo batamuzi neza, baracyari mu mwijima, aho niho Yesu aza kubasanga akagendana nabo agakora nabo urugendo. Icya kane twazirikana ni uburyo Yesu ari kubumva, yabahaye umwanya. Binyigisha nanjye uburyo Yesu antega amatwi kugeza ubwo yumvise ibibazo ufite, aho ufite intege nke, aho ndi mu cyaha, ndi mu bujiji, aho niho Yesu azahera, aho ngaho ntuzuye akanyuzuza, akankomeza aho ngaho hose natangiye guhungabana. Icya gatanu twatindaho ni deception. Ibi bibazo barimo, urumva ngo bari bizeye Kristo nk'abayahudi bose ko bizacungura Isirayeli, ko bizarokora Isirayeli. None uyu munsi wa gatatu yapfuye guheranwa n'agahinda n'urupfu, guheranwa n'ibibazo byose. Yesu Kristo araza, aho niho Yesu ahera, nuko akaza gufata ijambo ati mwabibura-bwenge mwe nimusobanukirwe. Ahera kuri Musa n'abahanuzi, kuri Zaburi, dans l'Ancien Testament, Nouveau Testament, agenda ababwira kugeza ubwo yigezeho bamumenye ryari. Yesu ngo bagiye gutandukana asa n'uwikomereza urugendo, nuko kubera ibyo yababwiraga byiza ati please gumana natwe Nyagasani, mane ko munobisi domine, gumana natwe Nyagasani, gumana natwe kuko bugorobye. Yesu baje kumenya ryari amanyura umugati, bajya babimenya. Iyi vanjiri irerekeza neza ku gitambo cy'Ukaristiya, kumva ijambo ry'Imana no turi gitambo cy'Ukaristiya. Yesu amaze kwasobanura ibyanditswe bitagatifu, ahera kuri Musa n'abahanuzi ababwira Zaburi, noneho ageze mu manyura ry'umugati ya Ukaristiya, igitambo cy'Ukaristiya. Iyi vanjiri iratwibutsa ko aho turi hose Yesu azadusanga ku rugendo, tukajyana nawe, twabimenya cyangwa tutabimenya. Yesu araza, waba ubizi cyangwa utabizi. Ngize isengesho ryo gushengerera, ntabwo ari ngombwa ko njye mbona Yesu kuko yaba nduzi. Niyo mpamvu igihe cyose nakagombye kuba ndi kuvuga neza kuri Yesu, nkaba ndi kuvuga icyiza buri gihe. Rero indwara turwaye muri ino minsi yo guharabika abandi, yo kuvuga abandi nabi, yo kuvuga nabi, tekereza nawe yabigishwa bari kuvuga Yesu nabi, Yesu akaba ari kubumva, byari kugenda bite? Yesu nubwo ari mugira neza ntacyo ari kubatwara, ariko nanjye nabasebye. Ni kangahe tujya twicara tukavuga umuvandimwe nabi, tukavuga Yesu nabi, za mvugo zacu, bwa buhamya bwacu, temanyaje zacu, tukaba turi gutuka Imana. Izo ndwara zose nizo zaje kudukiza muri aka kanya. Mubyeyi, ngiye gukubwira inkuru, ndagusaba ko afata agatambaro kawe mushwari yawe, kuko ndabizi neza uraza kurira. Niwumva ubuhamya ushobora kuza kurira, ufata agatambaro kawe uze kwihanagura, ubundi nawe ukomeze ukora n'urugendo na Kristo, kuko twese turabigishwa ba Nyagasani. Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, très loin, ngo abihaye Imana barabanaga, ngo bari batatu, ngo bagakora ubutumwa, bakabana neza, bakundana. Ngo bari bafite ubutumwa bukomeye cyane bwo kwita ku murwayi w'ururembye, bamwitaho, bakamuhagira, bakamugira neza, bakamwitaho, bakamuhereza ibyo kurya, bakamuhereza wa murwayi, bakamwitaho, ariko yararembye cyane. Nuko abagira neza bo ishyaka ryabo bihaye Imana, uburyo bita kuri uwo murwayi, bafata icyemezo cy'uko aribo bazajya bamenyera abo bihaye Imana ikibakwiye, bakabagenera ifunguro rya buri munsi, bakabitaho, kuko nawe wita ku bandi, bita kuri uwo murwayi. Abo bihaye Imana rero baricara iwabo, dore ko bari batatu, bajya inama uburyo bazagenda basimburanwa autour de rôle kujya kurwaza wa murwayi urembye. Ni ukuvuyeyo bakamugenera nyine kanverope gashyushye kaza gutuma nabwo ubuzima bukomeza hirya mu rugo rwabo. Abantu batyo neza, ubutumwa barabukora neza, bahita kuri wa murwayi. N'abandi bose bazaga kubona icyo gikorwa barishima cyane rwose, dore abantu b'Imana, dore abantu bita ku murwayi, barishima cyane. Noneho igihe cyaje kugera, byari yuko nyine nyakibatara n'ubushyitsi, murumva ko ubutumwa ni bwiza cyane bari gukora. Igihe kiza kugera, babihaye Imana baza kwadukamo na sekibi y'umunwa, umuntu uva. Umwe yajyaga bagiye kurwaza, abandi babiri bagasigara kumwe bamuvuga, bamuharabika, bamutaranga, bamusebya. Umuto aba aragiye, hasigara nyine umukurikiye ndetse n'umukuru.
basigara bavuga kundi, basigara bamuvugaho. Umutavuyeyo umukurikiye nawe aragenda ajya kurwaza, wawe umugarutse agumana naho mukuru, basigara bavuga kundi, ugiye baramuharabika. Nuko igihe kigeze, turu ya wa mukuru igeze, umwanya we ugeze wo kujya kurwaza, atangira kugira ibibazo byinshi cyane, ngaho fore cyari kimuteye. Aragenda ariko atagiye, dore ko agombaga kugenda agasimbura mugenzi we nawe akajya mu rugo, babiri bagasigara mu rugo nawe nyine akaba yagenda. Ubwo yari mukuru, ageze aho agomba kurwariza mugenzi we, agomba gusimbura mugenzi we gukomeza rwaza uwo murwayi, agira ikibazo kiremereye cyane, umutwe we wenda gufatana nira kubera ibibazo, agira ibibazo biremereye cyane. Ngaho fore ibibazo yari afite, yaravugaga ati ubuse ko najyaga mvuga abandi, ubu bo ntibagiye kumvuga, noneho bagiye kumparabika. Urumva uwa mbere namuvuze uburyo ari umunebwe, ari umucanshuro, uburyo tuzamusiza ntitumumusezerano burundu ako kanya, bityo tukaba tugiye kumwimura by'igitaraganya kuko ari umunebwe, ubusoni ntazamubwira. Hanyuma wa kabiri ko namuvuze ko uzamwirukana mu bihaye Imana, biragenda bite ko nzi ko bagiye kumvugaho bya bintu byose nabavuzeho, bagenda no kubivugana hagati yabo. Ubu amaherezo ntibagiye kuzandoga kuko nanjye nabavuze nabi. Nuko abonye mugenzi we agiye, abura umutima neza, umutima uraguruka, nuko aramukurikira, asigaho umurwayi aho ngaho aramukurikira. Babagenzi baba bateranye, we ajya ahantu hifungiranye, arafunga, ajya mu cyumba cyifungiranye, agenda bumviriza ibyo bari kuvuga. Ngo uko akomeje kugenda bumviriza, bitewe n'ibyo ari gukeka ati noneho bagiye kundoga, bagiye kumvuga nabi, ndaza kuza bandangiza bandoga banyica. Uko akomeje kugenda yumviriza ibyo bari kumuvugaho, nyuma agiye kumva indi nkuru mbi inyuma ati yewe wa murwayi mwari murwaje, ibyo birarangiye, habuze umwitaho, none aratashye nta kundi byamera, aragiye. Yabyumvise, ibaza nawe uburyo agiye kuva muri cya cyumba yari ari kumviririzamo. Nuko aragenda asubirayo, nyine ikibazo kiramenyekana nyine ko atitabwagaho, wa murwayi yarapfuye. Ati nuko nanganaga, ntuze guhita umbaza akabaro n'agahinda kagiye kuza aho ngaho, ntuze no guhita umbaza ese ka kamverope bajyaga babahereza biragenda bite, ko uwo murwayi n'ubundi kumwitaho aribyo byari bibatunze, biraza kugenda bite. Rero ntukomeze kubimbaza, aho nifuza kubaza ikibazo gishyushye kigira kiti ababihaye Imana niba ubazi, niba ushinze urugo, abihaye Imana baba ari abapadiri, baba ari abafurere, baba ari ababikira, wowe wabita abandi ukurikije ubutumwa bakoraga, ukurikije ndetse n'ubundi bwa seki bwari bwivanzemo, wabita abandi. abandi abihaye Imana, padiri masere frere. Mbega wowe, nguko natwe ibihombo bikabije bizaza, kugeza n'ubwo duhombye umuntu, duhombye abantu. Kubera iki? Kwitarura Kristo, kujya kure ya Kristo, kwanga kugendana na Kristo, kwanga gukorana urugendo na Kristo. Ngo ubuzima tubamo, umugabo akavuga umugore, umugore akavuga umugabo, abihaye Imana bakavugana, ingo zacu tukazisenya. Kubera iki? Urugambo. Ni nabyo umuhanga yanditse ku rugo rwe ati ugenzwa n'amagambo ntakagerere mu rugo. Abantu bagenzwa n'amagambo, abantu bavuga, umunwa wawe urimo Kristo. Mane cum nobis Domine, resta avec nous Seigneur. Gumana natwe Nyagasani. Tugiye gusoreza ku bintu bitatu biza kongera kumukebura. Nawe rero iyo ndwara urwaye, iyo ndwara ituma abandi bashobora no gupfa kubera gutita ku bandi, wanabitaho ukaba uri kubanenga, kubanegura, gusopanya n'ibindi byinshi cyane. Ati aha, ubwo ejo bamvuze, ubwo ejo twavugaga uriya, nanjye nijye bagiye gusigaraho kandi bikaba. Bityo turebe uburyo kunegurana bishobora kutugeza ahantu habi. Icya mbere ni uko kunegurana bituzanamo ubukene. Ni uguta igihe. Ongera urebe abantu ujya uhamagara, cyangwa bajya baguhamagara kuri telefone n'ahandi. Reba abantu mujya mwicarana, ese mama muri kuvugana iki? Mama muri kuvuga ku ivanjiri ya Kristo, mama muri kuvuga ukuntu Kristo yapfuye akazuka, mama muri kuvuga uburyo Kristo akora ibitangaza, akita ku bantu, agakiza abarwayi, akabarwaza. Cyangwa mama muri guharabikana turiya n'umunebwe, kiriya n'igisambo, uriya n'ubusambanyi, uriya n'umusinzi, uriya ugasanga neza mwandagaje, mwamwambuye ubusa, murangije murajugunya muri piberi. Kwambura abantu ubusa kubera amagambo mabi yo kubasenya. Wagize ngo hari uguta igihe kurenza uko nguko.
reba igihe uta kwitumanaho telefone uharabika abandi uvuga abandi nabi wumva inkuru mbi cyane usebya abandi guta igihe mu mvugo zawe guta igihe bikaza kurangira ubukene buje wageze mu nzara ntizaza se ya ababihaye Imana bakiza kwita kuri ya burwayi oturdorone baba bageze heza baba babonye imigisha ariko rero ukuntu babuze imigisha kuri finale kubera iki kumviriza kubera iki kunegurana kubera iki usebya abandi iyo ndwara wa mubyeyi iyo ndwara igiye kwica abandi iramara abandi nawe utiretse ariko icya kabiri reka turebe twihuta ubwoko bwo kunegurana bwinshi bubaho wowe ushobora kubikora ubwawe ubwicanyi bwo mu mutima ukanenga abandi mu mutima ukagambanira abandi mu mutima neza iwawe hakaba nka Emawusi umwijima urahari ukanga kujyana neza ku rugendo aho ngaho uri gucurira imigambi mibisha uburyarya ukurira ifoto nyine yabihaye Imana ngo bihaye Mungu ariko baryaryana babaho ku buryarya uyagenda undi agasigara avuga undi uyagenda abandi bagasigara bamuharabika bamuvuga nabi kubaho ku buryarya gucunda agiye ugasigara umucukurira irimbi ibiganiro by'uburozi kumva abayobe gusa nta jambo ry'Imana kumva byacitse kwitumanaho ku makuru ukumva gusa ibintu byacitse ibintu bisebanye intambara gusa uko nako nuguta igihe ubwo n'ubwoko bwo kunegurana ubwo ni bwoko bwo kugambana no kunegurana kwifungirana mu cyumba ukumviriza ukumva ibidakwiye ukareba ibidakwiye ukajya mu ngeso nyinshi cyane zibabaza Yesu Kristo usubiza ku musaraba ziterekana ko Kristo yazutse uko nako no kunegurana ubwo nawo n'umurwayi gumana natwe nyagasani gumana natwe nuko rero gahera mu mvugo utisi nsambana sinica sindoga siniba ariko imvugo zawe ntabwo ziragaragaza ko Kristo yazutse imvugo zawe n'isabye abandi nizidusubiza mu giturage mu isayo mu mwijima saba Yesu nawe uti gumana natwe nyagasani gumana nanjye Yesu. Icya gatatu tujye gusorezaho ni ijambo ry'Imana dusanga mu Evanjiri ya Yesu Kristo kwanditswe na Matayo umutwe wa 18:20 ngaho fo icyo havuga haragira hati iyo babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe banyambaza madaho hagati yabo amen amen we ni Nyagasani ubivuga ariko shitani nawe akubita agatoki kandi agira ati iyo babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe banegurana bavuga nabi bavuga ibiterekeranye basebanya bareba ibibi bakora ibibi nanjye madaho hagati yabo gusa ntuze kumwikiriza ngo amen kuko shitani buri gihe akubita agatoki kandi yabonye duteranye agatuba mu cakuri ati muvuge kuri uyu vuga bino musebye muharabike mwandikeho nabi mutaranye ibyo nibyo shitani yiberamo nawe wabikora ukaba mwambaro shitani ongera urebe niba uri mukuru wasanga uri gikuru kibi ugenda uba nk'abana macakubiri ugenda ubatera ubwoba ugenda ubaharabika kubera uburyarya bwawe kandi uri uhaye Imana kandi byaba ibyo byose uvuga ukuharabika abandi ujye uti hajya santere ninde santere ni Kristo yawe ni ukiri intangiriro ndetse n'inyisurizo y'ubuzima bwawe y'ibyo biganiro byanyu ibiganiro bitarimo Kristo ibiganiro by'amahomvu gusebanya ibitera soni ibishenzi ibyo byose Kristo bayagiye kera ntawe uhari ahubwo muri kugumana na Sekibi koko amagambo yanjye nanjye nakura Sekibi imvugo zanjye ingiro zanjye nagakure Kristo se tukajyana ku rugendo gusubira Emawusi ni ugusubira nare basesi bya bintu bituma ntagaciro bya bintu byo hasi ibintu bisuzuguritse ingeso mbi nanjye nawe niba utarakira komeza isengesho ryawe ubwire Yesu uti gumana nanjye Nyagasani umpumure dore ndi mu mwijima maze nkomeze kugendana nawe buri munsi mugire icyumweru cyiza kandi mukomeze kugira Pasika nziza mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen. Parimus Mukoranyi Silas wa Diyosezi ya Cyangugu.